Saba abana bose bagiye hera, nsigaye nkomanga iwanjye nasoni. Dani! Mumeze bite se? Mwabana mwe mwagiye mwumva. Mama, komera cyane, uvuye Wari uri mu gusenga? biki se? Ndimo ndikinira game. Ari mvuye gusenga. Mbega izuba riri hanze! Mama, ntibiba byoroshye pe. Izuba rirakaze pe. Ntibiba byoroshye, ntibiba Dani, byoroshye. bimeze bite se? Wanzaniye amazi? Bimeze neza. Mana yanjye, nushimwe ko ewe inyota yari yanyishe, Mana. Urumva ntabwo byabura kuri iri zuba. Ariko ubundi ubu wayasengera? Nongere nsubukure aho game yari igeze. Sha mama, gusenga bireke. Ibi ngibi ntukajya ubihora po. Uyu mwana ubundi uzakura. Mama, ndi na mutoya nabise, imyaka 10 n'ingahe ni myinshi. Manura ayo maguru po, umwana ungana gutya yica intebe we. Uvuye gusenga ubundi? Ase gusenga ni ukubura ubwenge? Na mushiki wanjye adahari nkaba mfite n'irungu. Ahubwo Simba ari he? Semingo yagiye gusura Claire, yarwaye. Ariko mwana wanjye, ariko Kanzayi niwe wari umwana, ubu nta nubwo mwatetse. Mama, njye ukuntu nabibonye, Simba yari yambaye neza, yambaye bwa bukora ajya yambara bw'ubupantaro bw'ubutisheti, none haraza yasinze nicandi ndi kwikinira game, arambwira ngo hari ahantu ngiye, ariko ubwire mama ko nagiye gusura Claire yarwaye. Mama, urebye ntabwo ari we Mana yagiye. yanjye. Yakubeshye. Ni nko kubeshya. Ntabwo Aba bana ko numva abana nagize Imana, Kanzayi iragenda nk'imfura, none Simba uri ahangaha, Mana yanjye. Amakuru ubona Uzamunabare. ka Simba atari akaraya. Ese ko nta gipimo mfite ngo namupima nimba ari indaya? Ntabwo n'uburyo kiyambarishwa. Nese kwambara kuriya nibwo Nta na namenya ko ari nyashi indaya? gafite, reka da sha. Nyashi ni ibiki, mwana we? Eh mama, nyashi nyene ni ukuvuga ngo ni imifuka iza ku ruhande gutya. Ariko Stefania, ntabwo warwo nasigariye kubona nyashi ni iki? Nyashi ni imifuka y'abakobwa iba iri hano gutya nyene, gutya ku bibero, ikamanuka ikagera ku birenge. Noneho Ariko uwo we ntabyo mufuka, uwo mufuka uba uri ku birenge. Ih mama, se mama, ntabyo uzi wowe? Mama, nawe urabizi, uri kwijijisha. Nyashi se? Eh, yewe wa Nyashi mwana we. nazo utazizi. Njyewe mba mvuye kwisengera rero. Mana, nkuko wafashaga basogokuruza, niko natwuza dufasha mu myaka iri imbere. Umuyaga w'ishuheri uramuturinda. We Mana we, ndakwinginze Mana, ndaguhamagaye, ngwino ntabare ndi muri iyi nzu Mana. Dore Satani arimo arantera akangwanya cyane, ariko imbaraga zawe ndabizi ko zamanuka zigakora. Ndirukanye, ndamaganye mu izina rya Yesu. Ngwino wirukane imbaraga z'umwijima mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu Kirisito, ndashyashye ku mbaraga Mana zawe, ngwino ukora imirimo, ngwino urwantundura hano hantu Mana. Birakomeye aho umwana w'umuntu abona bikomeye, wowe tuzi ukabyoroshya. Ngwino Nyagasani, ngwino untabare, birakomeye. Mu izina rya Yesu Kirisito, mu izina rya Yesu Kirisito, ndirukanye mu izina rya Yesu Kirisito. Rwanda inkundura, dore birakomeye. Mana we, urakoze, urakoze, ntushimwe, urakoze kucyoheje abadayimoni, urakoze mu mbaraga zawe Mana, muhaye icyubahiro. Akira Mana icyubahiro cyawe, urakoze mu izina ryawe Yesu Kirisito, amen. Mana we, urakoze. Icyakoza nimutasenga namwe muzasengera. Mama, nanjye mba nasenze. Reba wasenze muri kuje kubika amaguru mu ntebe. Ta umva, reka ngende naho wa mwana we, akira ibitelefone byawe. Ntabwo nzi ikibazo ufite, nta nubwo nabona peti yo kuyanywa. Muranera. Reka nsubukure game. Caho genda Dani, ihute base. Ntabwo mwatetse? Eh? Nta nubwo mwatetse? Simba ubanza yasize ateze, ntabwo mbizi. Yakarabye arambara gusa araza. Ese ubundi ufite imyaka ingahe? 13. 13, umwana w'umuhungu ntabwo yamenya guteka. Se mama, njye nzateka hari umukobwa w'imbeshyi umeze kuriya kazonzwe Reka gusa? rero Ntabwo nkubwire. nateka, reka reka nkubwire abakobwa babiri njye impanuro, Dani. nateka. Reka nkubwire. Eh. Mushiki wawe mukuru yarashatse. Usigaranye na Simbi, nawe ufite imyaka 10. Ese ubu mpfuye wabaho niko da? Kuvuga ngo ntabwo wagira wiga mu wa gatandatu, uba ugomba guteka, kuko nta muhungu nta mukobwa. Ese ejo ushatse umugore akarwara, ntabwo wamutekera? Sega urakamutekera ari n'umugore wawe. Ese uratekera nka Noneho nyoko? Simbi? Nyoko we ntabwo ari umubyeyi? Mama wawe wamutekera. Aha, yewe rero Dani, reka njye kwiyambura rero, ndebe ibyo mwakoze, nimba hari icyo uwo mukobwa yasize akoze. Naho abana bo muri iki mwana ntabwo Mama, cya Simbi cyarananiranye. Aha. Wishire. Maze iminsi urara udasinziriye buri joro, kandi mba ndi kukumva nubwo nijoro. Byagenze bite? Ah chérie, ntacyo, ni kwa kundi we ufite stress z'akazi. Ntacyo, humura, ntacyo. Ufite ikihe kibazo? Ndagifite pe, mfite ikibazo muri iyi minsi. Maze iminsi nanjye ndara nabi, nkabona ibintu bimeze nk'inzoka, ibintu ntazi ibyo ari byo, nkumva nkuwagira ntabwo ngisinzira. Mbese mfite ikibazo, kandi nawe muri iyi minsi maze iminsi numva udasinziriye. Wambaye ukambwiza ukuri ko ibyo mbona nawe ubibona. Chérie, nta ahubwo wambwira. Nkubwire kandi njye ibintu mbona. Mwese ubona iki? Muri iyi nzu habamo ibintu birara biyagayaga hejuru, n'intwari igenda iba hejuru, nkabona ibintu bimeze nk'inzoka cyangwa se ni akangoko gake, nkabona imiriho imiraka. Bino bintu ni ibiki? Mbabwize ukuri, ntabyo uzi. None se ubibonye kangahe? Ni kenshi cyane. Naracecetse ngo ndebe ko nawe bizaza ukabibona. Ni kenshi cyane, hari n'igihe biza utanahari, nahamagara abantu se nkumva arasinziriye. Ibi bintu ni ibiki? Nta kintu waba ubiziho? Chérie, humura, sibyo? Buriya wasanga ari abo twaguze na bino nzu bakaba barabikoreshaga. Nta kibazo, humura, sibyo? Ubwo urumva nta kibazo? Turaza gushaka igisubizo uko byagenda kose, kandi kigomba kuboneka. Igisubizo nta kindi rero, ni ukwimuka muri iyi nzu, kuko bitabaye ibyo ngibyo ntazapfira muri iyi nzu, kuko biraza bikananyica, nkumva ndi gupfa, nkasakuza, nkumva mbe Mana yanjye. Chérie, uzasanga napfuye rimwe, bizanyica, nta n'ikindi. Ariko Bagiti, urabizi neza ko wanteye inda. Igihe ukomeje kwihakana inda wanteye, Bagiti, urabizi neza ko ari njye mukobwa wa mbere wari tukiryamana wasanze ndi isugi. Rero mu gihe utangiye kunyihakana, wari ndakurava ku kazi. Iwanyu ndahazi, aho uba ndahazi, ababyeyi bawe bose ndabazi, kandi urabizi ko ababyeyi babanzi. Urava ku kazi usange ndi iwanyu. Mu gihe mu rugo nanjye bashatse kunyirukana, nta handi najya kuko urabizi ko ariwe wancutse. Ndagusanga uhitegure kuri buze unsanga iwanyu. Sawa, urabyitegura, urabibona neza. Vanessa arize? Vanessa ari mu nzu. Chérie, wirira, humura, humura, turaza gushaka igisubizo, sibyo? Igisubizo se ni ikihe, ko ari ukuva hano hantu? Rimwe uzasanga byanyishe. Kuko biraza bikanigagura. Ndaza gukurikirana vuba kino kibazo. Reka nitegure njye ku kazi. Ninza turashaka igisubizo, sibyo? Nyine chérie ubitekerezaho, inzu ni ukuyivamo, bitabaye nzapfa uzasanga napfuye. Hangane, komera, ntacyo. Genda ntunganyirize ziriya nkweto. Turaza kuganira. Nta kibazo. Chérie, ndagukunda. Nanjye urabizi ko ngukunda. Yeah.